Igitondo cyiza kuri mwese na none ikiganiro cyacu ni Lomate nk'uko bisanzwe kandi tubahaye ikaze muri ikiganiro cyacu Lomate. Twishimiye kuba namwe muri iki gitondo cy'umugisha kandi turifuza ko mugabane umugisha hamwe natwe kuko mu ijambo ry'Imana tugafashwa naryo rikadukomeza rikatwigisha kandi rikatubera impamba y'ubuzima muri uyu munsi none munsi umugisha umwami wacu Yesu Kristo yaduhaye. Ikiganiro ni Lomate uko bisanzwe, njyewe ni Theogene Kayiranga. Kadushima mwami mwiza, turagushima cyane kuri umwami wacu kandi ukunda. Turagushimira ko wabanye natwe muri ijoro ryakeye, tukaba turamutse turi bazima. Uhabwa icyubahiro, uri umwami wacu utwitaho, uganiriza imitima yacu, ntabwo uturekura, uratwigisha. Dufata amaboko iyo tunamutse, iyo ducitse intege, twaguye, twarambaraye, uratubyutsa, ntabwo tujugunye. Duciye bugufi Data mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo wongere turebane amaso y'impuhwe, utugirire neza, utubabarire gukiranirwa kwacu kose, wagaragaye mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu, mu mitekerereze, mu mivugire, mu mikorere byose. Ntabwo twakiranutse uko bikwiriye. Niyo mpamvu tugusabye Dawe, kugira ngo muri iki gitondo cy'umugisha uduhaye tubane nawe by'ukuri. Duciye bugufi kandi twinira mu mitima yacu, twatura ibyaha byacu byose, kugira ngo wowe ushyirwe hejuru. Ubaye natwe rero muri ijambo tujye gusoma, kandi Mwuka wawe araze aridusobanurire, itwigishe, idukangure, kandi dusunikire gusa nawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu Lomate muri iki gitondo cy'umugisha umwami wacu Yesu Kristo aduhaye. Ndifuza ko dusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'umuhanuzi Yeremiya. Yeremiya, ubuhanuzi bwa Yeremiya, ibice bya 39, mu murongo wawo wa 18. Yeremiya, ibice bya 39, umurongo waho wa 18, avuga ngo: ni ukuri nzagukiza kandi ntuzicishwa inkota, ahubwo ubugingo bwawe uzabutabarura, kuko wanyiringiye, ni ko Uwiteka avuga. Ndasubiramo aya magambo: ni ukuri nzagukiza kandi ntuzicishwa inkota. Ariko reka nsome mbere ku mirongo ibanza, kugira ngo tubashe kumva context y'imirongo ibanza. Ijambo ry'Uwiteka ndera ku murongo wa 15. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya ubwo yari abohewe mu rugo rw'inzu y'imbohe, riti: genda ubwire Ebedimeleki umunyetiyopiya uti, uku ni ko Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga ngo, dore ngiye gusohoreza uyu murwa amagambo nawavuzeho yo kuwutera ibyago atari ayo kuwukiza, kandi uzabireba uwo munsi bisohoye. Ariko wehoho kuri uwo munsi nzagukiza. Ariko wehoho kuri uwo munsi nzagukiza, ni ko Uwiteka avuga, kandi ntuzatangwa mu maboko y'abantu utinya. Ni ukuri nzagukiza kandi ntuzicishwe inkota, ahubwo ubugingo bwawe uzabutabarura, kuko wanyiringiye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Aya magambo ni nifuza ko tuganira muri kitondo, ni amagambo meza y'umugisha akomeye cyane, arimo ubuhanuzi bukomeye cyane. Yeremiya yaraboshywe, yaraboye mu rugo rw'inzu y'imbohe, hanyuma ahabwa mesaje profetike, ahabwa ubuhanuzi ngo abushyire undi muntu w'umunyetiyopiya, amubwira amagambo akomeye. Ntabwo twabashije kureba neza uyu munyetiyopiya icyo yakoraga aho ngaho, kugira ngo tumenye neza mu by'ukuri impamvu yari imuteye kubaho. Ariko siyo mesaje nifuza gutindaho. Mesaje nifuza gutindaho ni uko Yeremiya yahawe ijambo rikomeye cyane arishyiriye uriya munyetiyopiya, amubwira ati: ibyago nagize guhanura kuri uyu murwa bigiye gusohora, bigiye kubaho, ntabwo bizatinda, bigiye kubaho, uzabirebesha amaso yawe, uzabibona. Ariko wehoho, wowe munyetiyopiya, wowe ndabona izina rye rigoranye kurisoma, ariko ni Ebedimeleki. Wowe Ebedimeleki, wowe Ebedimeleki, wowe nzagukiza, ntabwo uzigera wicishwa inkota, ntabwo uzajyanwa mu maboko y'abakwanga, ntabwo uzagwa mu maboko y'abakwifuriza ikibi. Wowe nzagukiza, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Iyo nasiranse ikomeye cyane, nasiranse ikomeye cyane iyo wumvise ijambo ry'Imana rikuzaho mu buryo bwa favel, mu buryo bwo kuvuga ngo wowe narakwigaruriye, wowe I put you apart, nagushyize ahantu pembeni kerega pa
kugira ngo utazicishwa inkota kandi kugira ngo utazagwa mu maboko y'abanzi bawe, kugira ngo utazagwa mu maboko y'abatagukunda, kugira ngo utazagwa mu maboko y'abakwanga. Haleluya. Hari igihe natwe tuba tumeze gutyo mu buzima bwa buri munsi, ugasa nkaho ugoswe n'igicu cy'abanzi benshi, ugasa nkaho bakugose ari benshi, ugasa nkaho udafite ubwinyagamburiro, ugasa nkaho udahumeka, ugasa nkaho wumva n'ubuzima bwawe bwose bugiye kurangira. Mu Gifaransa bakoresha ijambo bita etufe, ukumva ugiye kuba etufe. Etufe ni ukuvuga ngo wabyizwe, wabyizwe ku buryo wumva no guhumeka bitagishoboka. Guhumeka ukumva ntabwo bigishoboka. Aho ngaho niho utajya kuvuga ngo ubuzima burarangiye, ubuzima burarangiye. Ugeze muri iyo etante, kondisiyo imeze gutyo, nibwo wumva ukeneye ijambo rishobora kugukura ahantu, ukumva ukeneye ijambo ry'ihumure, ariko atari ijambo ry'ihumure gusa, ahubwo n'ijambo navuga ngo ribatura, rikiza, riryarura, rivana, rikuvana muri iyo kondisiyo urimo. Iryo jambo rero ni ryo Ebedimeleki yabonye arihawe n'umuhanuzi Yeremiya, aramubwira ati ibyo twavuze, ibyo twahanuye bigiye kuba kuri uyu murwa, ugiye kurimbuka, ibyago byawo byose ngiye kubiteza, ariko wowe uzabireba bisohoye, ntabwo bizakugeraho, ariko wowe kuri uwo munsi nzagukiza. Umwami wacu Yesu Kristo akugire neza, wowe ushobewe, wowe udafite epfo na ruguru, wowe ufite ibikurwanya, wowe ufite ibintu byinshi bikugoze, bikurwanya, amagambo mabi akuvugwaho hanze atari n'ukuri, ibintu byinshi bituma umutima wawe uba drained, ushiramo ubuntu, ukumva nta uri dry. Ijambo twavuga ngo umutima wumagaye burundu burundu, ukumva urumagaye, ukumva nawe nta kintu kikurimo, nawe nta jambo ufite, bitewe n'uko ari ibintu bitugoze biba byatumazemo ubuntu, ukaba udafite amagambo y'ibyiringiro h'abantu. Yewe wasaba no gusenga nkaba ntafite amagambo yo gusenga, bitewe n'uko nanjye muri iyo minsi nakamutse nta jambo ry'ibyiringiro mfite, nta kintu mfite, hanyuma nanjye nkagaragara nk'udashobora kugira ikintu atanga. Umwami wacu Yesu Kristo atugirire neza. Iryo ryo jambo rero ryahawe Ebedimeleki, aramubwira ngo ariko wowe kuri uwo munsi uzabona abandi bagwa imbere yawe, bagwa imbere yawe, ariko wowe nzagukiza. Umwami wacu Yesu Kristo atugirire neza. Nawe Kristo azagukiza. Ntugire ubwoba. Kristo nawe azi sitasiyo y'ubuzima urimo, azi ibigiye kwetufa. You are being suffocated, urimo urasa nkaho ucuzwa umwuka n'ibibazo by'ubuzima, n'abanzi bawe batagukunda bagukikije mu buryo butandukanye, usa nkaho ubuze umwuka. You are going to be suffocated, divided to fail. Ugiye kubura umwuka, ugiye kubura umwuka, ugiye guhwanyirizwamo, usa nkaho uhuhuwe burundu. Ariko Kristo ari kumwe natwe, utarashira amakuka araza kubana nawe, utarashira amakuka araza kuvugana nawe, akubwire ngo kuri uwo munsi mubi abantu bategereje ko utsembwaho, kuko ukorwa n'isoni, ko ubura iby'ibanze, ko ubura imyambaro, ko ubura ibyo kurya, kupfira mu rugo wabuze amafaranga yo kwivuza, ko abantu babirukana babuze minerivare, ko ibintu byose abantu bagutegeyemo iyo mitego yose bashyize imbere, ibyo ngibyo uzabireba ubibure kuri uwo munsi. Abantu bazaba bategereje kubona defete yawe, kubona utsindwa, kubona ukinaga usubira hasi, bazabireba babibure. Ijambo ryabwe Ebedimeleki, ariko wowe urimo urabwirwa uyu munsi, wowe Francoise, wowe Francine, wowe Adrien, wowe Blandine, wowe Diane, wowe Janine, wowe Jeanne, wowe Anik, wowe ni wowe ubwirwa iri jambo ku munsi mubi. Ubwo burwayi ntabwo buzakwica, ubwo burwayi ntabwo abantu bategereje ko bukurandura n'imizingo ubure haba batakibukwa, ntabwo bazabibona kuri uwo munsi, bazaba bategereje kubireba. Uwiteka nibwo azagukiza, ahubwo bazareba abandi bibatwara, bazareba abandi bibatwara, wowe babone usigara, bavuga ngo uriya Imana ye ni iyihe. Umwami wacu Yesu Kristo abagiriye neza. Mwebwe maze iminsi mwumva muri dry, mudafite ibyiringiro kubera ibibazo bibagose, ba Ebedimeleki ni benshi, bagoswe n'ibibazo bidashira, nanjye ndimo n'abandi barimo,
abo ngabo uteka arimo aravugana namwe ngo kuri uwo munsi mwe abantu bazategereje ko mugwa mupfa mu burepfo na ruguru, uwo munsi niwo nzabakirizaho umwami wacu Yesu Kristo atugirire neza. Ni ukuri Murongo wa 18, nzagukiza kandi ntuzicishwa inkota. Haleluya. Nzagukiza kandi ntabwo uzicishwa inkota, ahubwo ubugingo bwawe uzabutabarura kuko wanyiringi. Haleluya. Ubugingo bwawe uzabucunga kuko wiringiye Imana. Bene Data, kwiringira Imana n'ubutunzi bukomeye cyane. Kwizera Imana n'ubutunzi bukomeye cyane. Kwizera Imana bituma dushobora gutabarura ubugingo bwacu, ntibwicwe n'inkota y'abanzi. Dushobora gutabara ubugingo bwacu kubera ko twahisemo gukiranuka, kubera ko twahisemo kwizera Imana. Uwiteka akugire neza kandi ntucike intege. Komeza umwiringire kuko yumvise gusenga kwawe. Niyo mpamvu aguha isezerano rikomeye cyane. Bangu, ni ukuri, nzagukiza kandi ntuzicishwa inkota, ahubwo ubugingo bwawe uzabutabarura kuko wanyiringiye, niko Uwiteka avuga. Ni ukuri, ariko wewe ho kuri uwo munsi nzagukiza, niko Uwiteka avuga. Kandi ntuzatangwa mu maboko y'abantu utinya. Ntabwo uzatangwa mu maboko y'abantu utinya. Mbese ibyo si ijambo rikomeye cyane muri iki gitondo? Ntabwo ari profesi iri tre profonde, tre prometante muri iki gitondo, ko Uwiteka atazakujugunya ngo akureke ugwe mu maboko y'abantu utinya. Utera ubwoba ni byinshi, ibyo utinya ni byinshi, iduhangayikisha ni byinshi by'uburyo butandukanye, ariko Kristo azabana natwe muri ibyo byose. Ntabwo azemera ko tugwa mu maboko y'abantu utinya. Ntabwo iyo nkota bizatugeraho, ahubwo ngo azadukiza kuri uwo munsi w'amakuba. Tugende twemye umwami wa Yesu Kristo atugirire neza. Kadushima Imana mu isengesho tuyisaba kugira ngo ize iri jambo irishinga mu mitima yacu, rikomeze rituryohere, rikomeze ritubere ibyiringiro by'uwo munsi. Twe gutinya ubuzima, twe gutinya abo tugendana nabo, twe gutinya abatwanga bari impande n'impande hirya no hino. Ahubwo tugende twemye tuvuga ngo Kristo uri kumwe natwe, Kristo uradukunda, ntabwo tuzagwa imbere y'ababisha bacu. Mwami mwiza, turagushimira cyane ko uri umwami udukunda kandi twitayeho. Duciye bugufi cyane muri iki gitondo cy'umugisha kugira ngo ushyirwe hejuru. Ngwino ubane natwe rero, ngwino tugire neza. Kandi iri jambo ritubwira ngo ntimutinye, nzabana nawe ku munsi w'amakuba. Ntabwo muzagwa imbere y'abanzi banyu, ntabwo muzashoberwa, ntabwo. Data, iri jambo reka tubyakire, turi ijambo ryiza, tuvomamo ibyiringiro byo kuryoherwa n'ubuzima uyu munsi n'ejo n'ejo bundi no mu gihe kizaza. Ngwino w'Imana natwe rero, imitima yacu ikomeze gutekereza urukundo rwawe rusange imitima yacu, uduhe gukora ibituma izina ryawe rishyirwa hejuru ku gicyubahiro cyawe, kandi ibyo twibwira byose byo kugira ngo wowe ushyirwe hejuru, twebwe ducishwe bugufi kuko uri umwami wacu kandi twifuza kugandukira muri byose. Bane natwe muri uyu munsi rero, tuboreshe ubugwaneza bwawe, utwigishe kandi ukomeze umubuno mu rukundo rwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Ikiganiro cyacu ni Romate. Nanone nk'uko bisanzwe ushaka gufatanya natwe kuvuga ubutumwa bwiza, usangiza bagenzi bawe ijambo ry'Imana, ushobora no gushyira kuri sitati ubishoboye agafungura. Ntategeko ribihana, nta nubwo tuvuga ubutumwa d'aragresion, ahubwo tuvuga d'arasimplicite et d'authenticite. Ubashe gusoma, ubashe kumva, uwo nguwo akaba yafashwa n'iryo jambo. Ndabashimire cyane, kandi niba utarakora subscribe kugira ngo uzajye ubona iri jambo rya mu gitondo rigufiya, ushobora kuyikora hanyuma tugashobora gufashwa hamwe nawe. Umwami wacu Yesu Kristo akugirire neza. Bye bye, umunsi mwiza, ndabakunda.